Nyuma y'imyaka myinshi habayeho urupfu n'izuka bya Yesu cyangwa Yesu Kristo nk'uko mwabyemera, hagiye handikwa inkuru nyinshi zivuga kuri we, ndetse ko imyaka ishira biva mu nkuru zanditse bijya mu nkuru zikinnye. Kugeza ubu benshi bibaza byinshi ku bagabo batandukanye bagiye bakenera bitwa Yesu. Mu makuru dukesha ibinyamakuru bitandukanye birimo BYABO na Wikipedia, abagabo bongerewe kwemera benshi babinyujije mu gukina filime bitwa Umwana w'Imana Yesu. Brian Deacon ni umukinnyi w'umwongereza yavutse ku itariki ya 13 Gashyantare 1947, avukira muri Oxford ari naho yigiye ibyo gukina filime. Yakinnye ari we Yesu muri iyo filime, yakoze mu mwaka w'1979 n'umuryango w'ivugabutumwa witwa Jesus Film Project. Filime ya Yesu yerekana ubuzima bwe hano ku isi ariko hagendeye ku isezerano rishya mu ivanjiri ya Luka. Iyi filime yakiniwe mu Misiri ihindurwa mu ndimi zigera ku 1200 ndetse mu inshuro miliyari nyinshi. Ngo Wikipedia bitangaza niyo filime yarebwe cyane ku isi. Mu buzima bwe busanzwe, Deacon yashatse abagore babiri ari bo Niska babanye kuva mu mwaka w'1927 kugeza mu mwaka w'1987 babyana umukobwa wa Parker Deacon. Mu w'1998 Deacon yashakanye na Natalie Broch. Izindi filime yakinnye harimo The Feeder, Serpent n'izindi. Undi mugabo wakinnye yitwa Yesu muri filime ni Jeffrey Hunt, umukinnyi wa filime w'umunyamerika yavutse ku itariki 25 Ugushyingo 1921, avukira New Orleans, Louisiana. Uyu mugabo yakinnye ari Yesu muri King of Kings, yasohotse mu mwaka w'1961, ariko iyo filime iza kunengwa avuga ko itubarije imico ya Yesu, cyane ko ariyo filime ya mbere yari igaragaje isura ya Yesu. Hunt wari n'umunyapolitiki yashakanye na Barbara Rush mu mwaka w'1950, babyarana umuhungu witwa Christopher. Mu mwaka w'1957 yongeye gushaka umunyamideli Darcy Barrett, babyaranye abandi bana babiri, Todd na Scott, yongera ku muhungu w'umugore witwa Stella. Mu mwaka w'1969 ashakana Emily Ems. Mu mwaka w'1969 ashakana Emily. Hunt yapfuye ku itariki 27 Gicurasi 1969 nyuma y'amezi 3 ashatse. Urupfu rwe rwabaye ubwo yari avuye i Burayi bari gukina filime ya Universal yitwa If I Should Die. Yari amaze amezi 18 akina, ariko arwaye indwara ya hepatite, indwara ifata umwijima. Muri iyi filime yaje gusimbuzwa George Nada. Undi mugabo wa gatatu ni Henry Ian Kozik, umukinnyi wa filime yavukiye i Trujillo muri Peru, avuka ku itariki ya 17 Mata 1967 kuri se w'umuscottish na nyina w'umunyaperu. Kozik yakinnye ari we Yesu w'i Nazareti muri filime ya The Gospel of John yasohotse muri 2003. Filime The Gospel of John ifite amasaha 3, isobanura birambuye ibiri mu ivanjiri ya Yohana no muri Bibiliya nshya y'Icyongereza. Iyi filime kandi ifite umwihariko w'uko nta nkuru yo mu gitabo cya Matayo, Mariko cyangwa Luka irimo. Kozik yashakanye na Annie Kozik, babyaranye abahungu batatu ari bo Eli, Cass, Ezau. Izindi filime yakinnye harimo Lost akina muri Desmond, yamugejeje mu bahatanira igihembo cya Primetime Emmy, ndetse yakinnye muri filime y'uruhererekane yitwa Scandal ari Stephen Finch. Undi mugabo ni Claude Hitter, n'umuririmbyi w'umunyamerika yavukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku itariki 25 Ukwakira 1927, avukira mu muryango w'abakristo basengeraga mu rusengero rwa Ladies. Hitter yakinnye ari Yesu Kristo muri filime yitwa Ben-Hur igaruka ku mategeko 10 y'Imana. Ntabwo yigeze agaragazwa isura muri iyi filime, agaragaza gusa ibiganza afashe umucakara w'umuyahudi witwa Yuda, cyakunye kugaragazwa umugongo ahetse umusaraba mu nzira ajyanwe kubambwa. Mu makuru dukesha ikinyamakuru IMDb, Hitter yashakanye na Maria Dolores ukomoka muri Texas. Uyu mugore yahuye na Hitter ubwo yari agiye gukora ubukwe i Burayi, gusa birangira atagezeyo. Nyuma yo kugirana ibihe byiza na Hitter, baje guhita bibanira, gusa ntihazwi niba hari umwana babyaranye. Mu mwaka w'1970 Hitter yashakanye n'umugore wa kabiri Elfred Biskupek, baje gupfa mu 1994 bamaze kubyarana abana babiri. Hitter yapfuye ku itariki 28 Gicurasi 2020 California azize indwara y'umutima. Undi mugabo wakinnye Yesu Kristo muri filime ni Christian Bale, n'umukinnyi w'umwongereza yavutse ku itariki ya 30 Mutarama 1974, akaba ari umukinnyi mwiza uzwiho guhinduranya amasura ya kino filime. Uyu mugabo yakinnye Yesu w'i Nazareti muri filime Mary Mother of Jesus yasohotse mu 1999. Iyi filime ahanini igaruka ku buzima bwa Yesu kuva avutse kugeza apfuye, ariko ahanini yerekana umubano wa muntu yagiranye na nyina Mariya ndetse n'urugendo rwa Mariya mu buzima bwa Yesu hano ku isi. Igaruka kandi ku cyifuzo Mariya yahaye intumwa ko bakwigisha hose mu nziza. Bale yashakanye n'umukinnyi wa filime Sbi Blazik, abyarana abana babiri Emily na Joseph Bale. Izindi filime yakinnyemo harimo The Dark of Night, yakinnye ari Batman na Thor Love and Thunder, akina Marigold the God Butcher. Jim Caviezel ni umukinnyi w'umunyamerika yavutse. Undi mukinnyi ni Jim Caviezel ni umukinnyi w'umunyamerika yavukiye Washington ku itariki 26 Nzeri 1938, avukira mu muryango w'abakatolika wuzuye. Caviezel nawe yakinnye Yesu muri The Passion of the Christ,
muri filime za Yesu zarebwe cyane nyuma yo kujya hanze muri 2004. Iyi filime yerekana byari amasaha 12 mbere y'urupfu rwa Yesu, itangira n'ububabare bwe mu busitani bwa Getsemani, yakomeza kubugambanyi bwa Yuda Iskariyoti aho Yesu akubitwa, imibabaro ya Bikira Mariya nk'uko byahanuwe na Simoni, kubambwa n'urupfu bya Yesu igasozwa n'incamake y'izuka rye. Kaviyezeri kuri ubu ari mu bakristo gatolika bakomeye, ndetse yavuze ku kwemera kwe n'ingaruka zikomeye yagizwe no gukina ari Yesu n'urukundo rusanzwe afitiye umubyeyi Bikira Mariya, ndetse avuga n'ibihe bidasanzwe yagiranye n'abapadiri bo mu Butaliyani ubwo yakinaga The Passion of the Christ. Kaviyezeri yashakanye n'umwarimukazi w'amashuri yisumbuye Kate Broyd, barera abana 3 bakuye mu Bushinwa barwaye kanseri ubwo yarimo gukina filime Angel Eyes. Kaviyezeri yasabwe gukina akora urukundo ariko arabihakana, asona ko uretse ko bidahisha agaciro umugore we ariko ari n'icyaha. Undi mugabo tuzi wakinnye ari nka Yesu ni uwo bita Diogo Morgado. Diogo Morgado ni umukinnyi w'umunyaportuguese yapfutse ku itariki ya 17 Mutarama 1981 mu mujyi wa Lisbon muri Portugal. Yakinnye ari Yesu muri filime The Son of God, ndetse akina no mu yindi yerekana yitwa The Bible nabwo ari Yesu Son of God. Yasohotse muri 2014 yongera kwibutsa ubuzima bwa Yesu. Izikurikira The Bible yasohotse muri 2013, ifite amasaha 10 ndetse isobanura mu ncamake amateka ari muri Bibiliya yaba Isezerano Rishya n'irya kera uhereye ku ntangiriro ukageza ku byahishuwe. Morgado yashakanye na Katia Oliveira, babyarana abana 2, Santiago na Afonso Morgado, umwe mu bakinnyi beza mu gihugu cya Portugal. Izindi filime yakinnyemo harimo Lord Verde, yakinnyemo yitwa Jose Maria Magadar cyangwa George Monfort. Undi mukinnyi wakinnye ari Yesu muri filime ni Chris Landon. Chris Landon ni umukinnyi w'Umunyamerika wavutse ku itariki 24 Nyakanga 1942. Yakinnye ari Yesu muri filime The Day Christ Died, yakinwe hagendewe ku gitabo cya Jimmy Bishop utarigeze ubyishimira, ndetse agasaba ko izina rye rikorwamo. Landon yashakanye n'abagore 3, umukinnyi wa filime Susan Sarandon bahuye ubwo yagigaga ibyo gutunganya filime muri Kaminuza Gatolika y'Amerika. Yongeye gushaka umunyamideli Annie Cooper, babyaranye abana 3 baratandukana, ashaka n'umuhanzikazi Joanna Grazon. Ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo ujye mu rugo tugezeho. Akazi kacu ni uko imitwe batabwiwe no gusoma dusondekura episodes mu mudasobwa.